Ndagusuhuje nanone kandi nguhaye ikaze hano kuri BME Empire. Ndishimye kuba ndi kumwe nawe aka kanya. Ngiye kuguha inkuru y'umuhanzi Butera Knowless, tuzi nka Mama Jeanne no ku yandi mazina. Umuhanzi Butera Knowless yateguje abakunzi be ko agiye gushyira hanze indirimbo yise Tobora. Uyu muhanzi ateguje iyi ndirimbo mu gihe abarizwa ku mugabane w'Uburayi, aho yagiye mu biruhuko n'umugabo we Clement. Butera Knowless yaherukaga gushyira hanze indirimbo nshya mu mezi 4 ashize, ikaba yitwaga Bafana Bafana, yakoranye na Bulldog ndetse na Fireman. Mu mwaka ushize wa 2021 nibwo Knowless yashyize hanze alubumu nshya yise Inzora. Mu ndirimbo zari kuri iyi alubumu, izamenyekanye cyane ni eshanu, arizo Ikofi yakoranye na bagenzi be babana muri Kina Music, Asante yakoranye na Aline Gahongayire ndetse na Uwo Nzakunda. Mu minsi ishize Butera Knowless yari aherutse kwikura mu bitaramo byiswe People Concert byaherekezaga inama ya CHOGM. Nubwo uyu muhanzi yaherutse kubyikuramo, ariko arakunzwe cyane mu kino gihugu cyacu cy'u Rwanda, ndetse ni umuhanzi twese twishimira umunsi ku munsi ku bikorwa bye yagezeho bitandukanye. Aherutse kumvikana kuri Yago TV Show avuga ko agiye gukorana indirimbo na Ariel Wayz. Iyo ni inkuru tukibategurira mu minsi iri imbere, bishoboka ko igiye kuzaba. Nitwitegure, dutege amaso turebe ese noneho urwego Mama Butera, Mama Jeanne yatuzaniye rw'indirimbo ni bwoko ki? Indirimbo bayise Tobora. Ese yaba ari igishego? Ese yaba ari isanamitima nk'uko bisigaye bivugwa? Ese yaba ari za ndirimbo z'urukundo dukeneye, nka za zindi zirimo amarangamutima menshi atandukanye z'urukundo, avuga ati ritobore urivuge, cyangwa se yaba asa gusanisha intege yavuga ngo nturare utarivuze, mugani wa ba bandi? Then reka dutegereze twihanganye hano kuri BME Empire. Wowe kanda subscribe tuze tubana umunsi ku munsi. Njye nitwa Bnex Placide. Ndagukunda cyane kuba udushyigikira kandi ntiwinubire ibyo tuguha, ahubwo bikagubera umugisha, bikakubera icyo nakita ineza. Ndagushimiye.